Ubusambanyi ni umwanzi w'urukundo. Ubusambanyi nibwo butuma abarushinze bahabwa gatanya mu buryo bwemewe n'amategeko, bakayihabwa mu buryo bworoshye. Ubusambanyi ni imibonano mpuzabitsina ikorwa n'abantu batashyingiranywe mu buryo bwemewe n'amategeko. Ubusambanyi kandi bukubiyemo ubuhehesi, uburaya, imibonano mpuzabitsina ikorwa n'abantu batashyingiranywe, gukorakoranaho n'ibindi byose. Ibyo ni bimwe mu bikubiye mu busambanyi. Muri iki gihe abasambanyi bikururira ibibazo kubera ko batakarizwa icyizere mu bandi, bakitesha agaciro, bakagirana ibibazo n'abo bashakanye, bakagira umutimanama ubacira urubanza, bagatwara inda zitateguwe, bakandura indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina n'ibindi. Byaba ari ubupfapfa gukora ibintu bizakuzanira akaga. Ikibabaje ni uko abantu benshi batabitekerezaho mbere yo gutera intambwe ya mbere iganisha ku busambanyi. Abantu baca inyuma abo bashakanye cyangwa se abakunzi babo kubera impamvu zitandukanye. Ariko niba wihesha agaciro, wifuza kubaka, nta mpamvu n'imwe igomba kugusunikira mu busambanyi, kuko ari igikorwa gisenya umubiri n'umuryango muri rusange. Irinde inzira zose zagusunikira mu busambanyi. Menya ko umuntu wese ukomeza kwitegereza umugore cyangwa umugabo kugeza ubwo amwifuza, aba amaze gusambana nawe mu mutima we. Ubusambanyi bushobora gukorwa mu buryo bw'umubiri cyangwa bw'amarangamutima. Ugomba kwita kandi ukagira amakenga ku byo ugaburira umubiri wawe n'ubwonko bwawe. Tugiye kurebera hamwe impamvu zirindwi zituma abantu baca inyuma abo bashakanye cyangwa se bakabaca inyuma bataranashakana. Muri iki kiganiro uri kumwe nanjye Umulisa. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri YouTube channel yacu, kora subscribe maze ujye ubana natwe mu biganiro bitandukanye birimo inyigisho zitandukanye. Ndagusaba kandi kuduha igitekerezo cyawe. Impamvu ya mbere ishobora gutuma umuntu aca inyuma uwo bashakanye ni ukurambirwa cyangwa kutanyurwa. Avuga ku bijyanye no gucana inyuma, Dr. Bonso afata kurambirwa nka mama w'impamvu ituma abantu baca inyuma abo bashakanye cyangwa bakunda. Avuga ko impamvu ituma bajya inyuma y'urushako ni uko baba batabasha kubona ibyo bifuza imbere mu rushako. Nta kintu gishimisha abantu nko kubana n'umuntu mu buryo bw'umubiri, amarangamutima no guhuza muri rusange. Iyo umwe mu bashakanye abibuze, hashobora kubaho kutanyurwa bigatuma ajya kubishakira ahandi. Nubwo atari yo nama agirwa, kuko usibye ko gucana inyuma ari n'icyaha cy'ubusambanyi ku bemera bose, ubusambanyi bugira ingaruka zitandukanye ku buzima bw'umuntu. Kunyurwa ni wo muti kuri iyi ngingo. Kwihorera ni indi mpamvu ituma abashakanye bacana inyuma. Rimwe na rimwe abantu baca inyuma abakunzi babo nko kubihimuraho cyangwa kwihorera bitewe no kudahabwa agaciro cyangwa se kuko bumva ko baciwe inyuma nabo bagahitamo kubikora nko kwishyurana. Itangaje, ubushakashatsi bwerekana ko abagore aribo barangwaho n'iyi ngeso yo kwihorera ku bakunzi babo, babaca inyuma nko kubishyura. Uku gucana inyuma kuganisha ku gutandukana hagati y'abashyingiranywe. Nimba umukunzi wawe aguca inyuma, inama ugirwa nuko wamusengera ingeso akayicikaho. Urukundo nyakuri rubabarira byose, rukihanganira byose. Tangira wige gukunda by'ukuri aho kwihorera muri ubu buryo. Kwirengagiza n'indi mpamvu itera guhemuka mu marangamutima. Ni imwe mu mpamvu ituma abantu baba bahemu, atari ku bijyanye na sexe ahubwo n'amarangamutima. Abantu bamwe iyo bamaze gusezerana, mu minsi yabo ya mbere bitanaho cyane, ariko hari igihe bigenda bigabanyuka, bigatera bamwe kumva bakeneye kwitabwaho, bakisanga mu maboko y'abandi, bigasenya urukundo. Uku kwirengagiza gushobora guterwa no kumarana igihe kinini cyane, kuburira umwanya uwo mwashakanye, kugabanyuka k'urukundo hagati y'abakundana bitewe n'impamvu zitandukanye. Dr. Bonso avuga ko aya marangamutima inyuma y'urushako ashobora kuva ku bushuti busanzwe ariko akazahinduka imibonano mpuzabitsina. Niba ushaka kurwubaka rugashinga imizi, irinde kwirengagiza umukunzi wawe. Mwiteho utitaye ku gihe mumaranye cyangwa se utitaye ku bibarwanya. Irinde kugirana ubushuti bwimbitse n'abo mudahuje igitsina kuko bishobora kugusunikira mu marangamutima aganisha ku guhemuka. Kudahuza haba ku mubiri cyangwa mu myumvire ni indi mpamvu ikomeye ituma umuntu ahemuka. Kudahuza bishobora gutuma umwe mu bashakanye ahagarika gukora imibonano mpuzabitsina, akabikora nk'igihano cyangwa se guhimana. Mu bihe nk'ibi byo kudahuza, ufite ingeso yo guca inyuma uwo bashakanye agira impamvu ibimusunikiramo, agashinja umukunzi we ku kigero cyo hejuru ku buryo abikora yumva ko ari ibisanzwe, yewe ko nta kosa afite. Ubushakashatsi bwerekana ko abagabo bakunze kubabazwa cyane no gucibwa inyuma mu buryo bw'umubiri kuruta ubw'amarangamutima, mu gihe abagore batari ko bimeze, kuko bo n'uburyo bw'amarangamutima burababaza cyane.
Uku kudahuza mu rushako biterwa n'ibintu byinshi, twavuga nko kutagira ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina, kwiyongera kw'amakimbirane, kugira gahunda zitandukanye n'ibibazo by'amafaranga, nabyo bishobora gutuma habaho kudahuza maze bigatera gucana inyuma. Ubwumvikane n'ubwizerane mu mubano ni ingenzi kuko bifumbirira urukundo rukarushaho rwose gushinga imizi. Kuba ugitekereza ku ba ex bawe cyangwa se kutarekura iby'ahashize hawe, iyo ni impamvu zitera ubuhemu. Iyo hakiri gukururana n'abo mwigeze gukundana, haba hari amahirwe menshi yo kongera guhuza urugwiro, bikaba byakuviramo guhemuka, ugatandukana n'umukunzi wawe mushya cyangwa se ukamuca inyuma. Irinde ikintu cyose cyatuma wongera kugirana ubushuti cyangwa se contact n'abo mwahoze mukundana mbere, igihe mwahuzaga urugwiro rwinshi mu buryo bw'amarangamutima cyangwa bw'umubiri. Ubwoba bw'amasezerano nayo ni indi mpamvu ituma abantu bacana inyuma. Hari impamvu ishobora gutuma abantu baca inyuma abakunzi babo kubera ubwoba bw'amasezerano. Hari abantu baca inyuma abakunzi babo mbere gato yo gusezerana, bakabyita gusezera kubo bigeze gukundana nabo. Ibi bigaragaza ko batishimiye imyiteguro y'ubukwe bwabo ndetse batiteguye gushaka, bakumva ko hari icyo bagomba gukora mu minota yabo ya nyuma. Ubusanzwe kugera kuri etape yo gusezerana, umuntu agomba kuba yarafashe umwanzuro wo kureka byose agashyira imbere we n'umukunzi we. Kumva atakiri mu rukundo nayo ni indi mpamvu ishobora gutuma umuntu aca inyuma uwo bashakanye cyangwa se uwo bakundana. Ingo nyinshi uzasanga bamwe batakigira urukundo nk'urwo bari bafite mbere y'uko bashakana cyangwa se mu minsi yabo ya mbere barushinze, ariko bakagumya kubana kubera icyubahiro cy'umuryango n'ibindi. Ariko ibi bishobora gutuma umwe utagifite urukundo aca inyuma uwo bashakanye. Igihe wumva urukundo wari ufitiye uwo mwashakanye ruri gukonja, shaka impamvu ituma wongera kumukunda bundi bushya. Izo zari zimwe mu mpamvu zishobora gutuma abakundana bacana inyuma. Iki kiganiro wakigezwagaho nanjye Umulisa, wakoze kubana nanjye. Nimba ari ubwa mbere ugeze kuri YouTube channel yacu, ndagusaba gukora subscribe. Ikindi kandi igitekerezo cyawe ni inyamibwa. Urakoze cyane naho ubutaha.